ibihe byiza kuri wo umuntu wakoze subscribe kuri kosikomedia.tv uyu no muhungu w'abanyarwanda Jesus kuzampaga icyogere mu nkuba umwami w'abagoshi banyarwanda banyarwanda kazi muri aka kanya nibwo tumaze kwakira inkuru y'incamugongo ni inkuru tugiye kugezwaho n'uyu mugabo mureba hano ku ruhande wanje mugabo bakwita nde Asher Favel Bashir Yes Asher Fazil inkuru rero imaze kutugeraho iragira iti iyi ni inkuru y'akababaro ivuga ku rupfu rwa padiri rwa papa Benedicto wa 16 cyangwa papa Benoît 16 mu gifaransa mu kidage bamwita Benedicte uyu mupapa no mupapa wa yoboye kiriza gatolika guhera mu mwaka wa 2005 ku itariki ya 19 mu kwezi kwa kane noneho ku tariki ya 28 mu kwezi kwa kabiri 2013 uyu mupapa aregura tanga ubwegure bwe bwemerwa na kiriziya ariko ni ibintu bitari bisanzwe bimenyereye muri kiriziya gatolika ubundi papa yabaye papa avaho ari uko apfuye yego ariko bwa mbere mu mateka ya kiriziya gatolika nibwo babonye papa weguye byaratewe n'izihe mpamvu papa Benoît 16 bivugwa yuko yanze ko kiriziya gatolika yashyigikira ubutinganyi kuko kiriziya gatolika n'abandi bari bayigize ubutinganyi nyine ingiri by'umuhungu n'umuhungu abana bahuje igitsina yego bo abenshi barabyemeraga bari bahagarariye kiriziya ariko watabye atabikozwe yego urumva ko bamushyizeho igitoto ariko we ni ibyacukumbuye byagaragaye byavuye mu byatumye yego ariko bidafite ahantu byanditswe ayo makuru rero avuga yuko we yanze ko yabyemeza kuko iyo bye ikintu cyemewe na kiriza gatolika ni ikintu kiba cyemejwe na papa nyirizina yego papa rero waravuga ati ibi bintu ngiye ntago nabyemera mu mategeko y'Imana nta mugabo ubana n'umugabo nta mugore ubana n'umugore aho kugira ibintu bizitirirwe nge ko ari nge woretse imbaga ari nge woretse isi reka mbivemo yego papa Benedict wa 16 aregura ubwegure buremerwa hajyaho papa Francis ari gukira ubu ngubu ariko twatinze turizimba tujya mu kubara amateka ye niki uno munsi ku itariki ya 31 nibwo inkuru yabaye kimomo ko papa Benedict wa 16 yitabye Imana yego abari umupapa wavukiye mu gihugu cy'Ubudage ubwene gihugu bw'Ubudage ntago yari umutaliyani nk'uko abandi bose babisanzwe abapapa ntago bagomba kuvuka mu butaliyani ahubwo usabwa kuba uri kardinali iyo uri kardinali ni uvamo papa yego ariko ukajya gutegekera mu butaliyani i Roma aho bita Vatican nk'uko uyu nguyu uriho ari umunyarijantine Francis uyu nguyu rero we papa wa 16 Benoît 16 wo yari umudage ariko akaba yari yaragiyeho mu mwaka 2005 asimbuye papa wari umajije kwitaba Imana papa Paul kabisa uyu mupapa rero no izina rya Benoît 16 ni ryo afashe abaye padiri aba bafite andi ayo ni izina ryo kuyobora yego cy'ubwami ariko ukaba ufite izina mvukanye cyangwa se izina yavukanye ni Joseph Aloysius Ratzinger Joseph Aloysius Ratzinger noneho yavutse ku itariki ya 16 z'ukwa kane 1927 akaba yitabye Imana uno munsi ku itariki ya 31 z'ukwa 12 2022 yaba yazize ni ubusaza ni zabukuru umuntu wari ukuze cyane wari ufite imyaka 95 yego Imana imwakire kandi muri akababaro twese twifatanyije na kiriziya gatolika ku isi yose waba uri umukatolike waba utemera ariko akababaro twese kuko umuntu twari tuzi tugomba kugasangira tukifatanya na eglise katolike ku isi yose kugira ngo tubashe kuguherekeza papa Benoît 16 urakoze cyane rwose kuri iyi nkuru utugejejeho ndetse nanjye nongera kubwira abanyarwanda badukurikira cyane cyane abakristo bo muri kiriziya gatolika
nongera kubabwira ati nyagasani Yezu muri kumwe mukomeze mushikame ndetse mukomeze kwihangana no mbwire nabandi wenda bo muyandi madini babwira ni papa yari umusaza warufite ibitekerezo byiza byubakaga isi byubakaga societe nabo gabo bana n'ibitsina n'ibiki byose nubwo atigeze yemeranya nabandi bantu babyemeza yuko badashobora gushakana ngo babe umugore n'umugabo ariko ntigeze bakorera ivangura ndagira ngo urabizi ntigeze bakorera ivangura so ubwo atagira umuntu ugira uvuga ngo nubundi gutya na gutya no umusaza nta muntu yigeze akorera ivangura gusa icyo atemeje ni kuba babana nyine yabasezeranye iyo niyo sakirirego yakubundi mu kinyarwanda mu kiratini yuko z'ikintu kidasanzwe bakita sacrilege yes iyo sacrilege mu kinyarwanda niyo sakirirego sakirirego yakoze nukwegura ku bupadiri ubundi nta hantu byabaye yego niwe mu padiri wabikoze wa mbere nimba hari abandi bazaza mu myaka iri imbere nitubizi ariko ako kantu niko atahanye abantu bazajya bamwibukira. Yes. Ngayo nguko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda Jesus kuzwa mpango ndetse na Ashefa Zibashe. Murakoze cyane mukore subscribe cyangwa mururire.